kugera gutya neza ejo no mwaka naranzwe n'indwara kuburyo ntagize amanota ashimishije nagore neza cyane none tubwire primary wigagaho byagenze gute mwatsinze muri bangahe se waratsinze bayiteri babiri mwatsinze muri abana babiri gusa none se kugeza muri group ikora wigaho bari banyohereje ikigo cyaha ibutare muri huye bari bamwejeje muri group officiel ibutare group school officiel yego hariya mu ndatwa n'ikintu n'umuhanga yari yatsinze amanota yo hejuru ya kabisa arangije bigenda bitere rero kugira ngo utajya kwiga jiribe ukomeze kwiga hariya muri 9 years habuze ubushobozi birumvikana birababaje ikindi ari kukubwira indwara uyu mwana arwaye akunda kuribwa mu nda niba unanabibona hari uko navuga akanyuzamo agasa n'uwihiniye mumbabarire ibi bintu mivuge ejo dusura uyu mwana na mama we mama yambwiye ko papa w'umwana havuka bavukaga ari abana 13 bagabana isambu yo kwa sekuru ari abantu 13 bituma asigarana agace gato ku isambu ya sekuru ubwo ndavuga se w'uyu mwana ubwo ni isambu ya se w'uyu mwana ari we sekuru w'uyu mwana ibyo bituma kubera ko ikintu kibatunze ni ubuhinzi gusa bafite ahantu hato cyane n'abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri uyu niwe w'imfura barya rimwe ku munsi iyo ni story niganiye na mama we narebye inzu babamo ndebe uko hameze nibyo ngibyo hanyuma Jirbe hari indi mpano ufite atari gukurikira umupira gusa indi mpano muri nyaruguru yaba abantu bazi kuririmba kuvuga amahamba kereka hari indirimbo y'umuhanzi ntabwo nzi izina rye niyo uzi kuririmba ishobora kwigana ijwi rye ntabwo nayiririmba ngo nyirangize mubwire ipangira abakinnyi n'amakuru mba numva nayavuga n'amakuru wamubonye Fiston Felix Habineza uzavuga ko rimwe mwaramwicaranye tumumanure mu batoza reka tukubaze utubazo dukeya tujyanye n'umupira dusoze hanyuma rero reka nkubaze tubwire abatoza batoza mu cyiciro cya mbere urabazi ikipe ya Mwazi United Mwazi United itozwa Sira yari Rwamagana Ruremesha Emmanuel yes. Leon Sport Yamen Zerifana yes. Ekipe ya Etoile de l'Est itozwa na coach Maso ahantu hamufatira ekipe ya Etenseri itozwa na Rajabu Bizumurema ekipe ya Mukura Avam ya Rotifi, Dr. and Professor. Hanyuma mwira ikipe ya APE n'urucaba. Thierry Froge. AS Kigali. Kasambungo Andre. Hai, Bugesera. Bugesera ni Nshimiyimana Eric. Musanze. Musanze coach wayo ashobora kuba yamwibagiwe Sostene Rumumba ese mwibuka ni Sostene banga 11 ba Rayon nawe hanyuma 11 beza ba muri Rayon Sport Rayon Sport meza mu nahashyira Tegeka Imana Boneri yego kawe nahashyira Sarumogare mama gatete nahashyira Ganijuri Shimwe Elia umutima wa defense nashyira Rwatubya Abdul na Mitima Isaac ariko buri agiye kuri Rwatubya naduta kuko Rwatubya akenshi hari ibitego Rayon Sports nireba nabi zatsinda mu gihe izaba idafite mitima Mitima Isaac cyangwa mitima hari igihe nawe ashobora kubona umwanya we nawe bamuzonze akabona ntago ari bujye gukina n'ahandi naho hamunaniye kandi Rwatubya afite fitness ye
rihasi nago yiruka ntabwo ari yihuta cyane nago yihuta mushamboye pangu wawe taruka ku mipira ku mitwe ushobora gusanga azamutsinda myinshi kuko nk'umwana uzawutaruka muri metero undi ageza muri milimetero ntaho bazahura wumva habanza monde washyiramo aimable nashyiramo aimable nsaba imana gatandatu nashyira n'ubundi nuno mu rundi witwa majari wa haruna arona majari umumediateri kuri Rayon Sports umumediateri waba mwiza cyane uragiye mba mbona Eric Nyadahema agafatanya na majari wo mu hagati icumi hoho no ni hamwe n'uriya mukongomani nubwo cyane ya 2016 ntayerebye cyangwa nyumva ariko ukuntu bamuvuga ngo ari mu bindi yaritsenze ingaruka hanyuma winjiza Rayon Sports kuri karindwi ni joke ya mojeri uriya muhigi wo muri Uganda no 11 ni Yusuf Raburi ya mutipe hariya muri Maroko iraba muri Maroko rutayizamo kwizi ngibyo kunganira byose urunganira wunganira ibiki na buri ku 9 uriya mugadamu niba uhamye hakina ariko na Charles Barn ntacyo atwaye 11 beza ba APR 11 beza ba APR mwizamu bamwita Pavel Nzira Nyakonga Brazzaville yego kabiri ni umwuzukuru wa Kanyangara niko njya numva rugangura bivuga mbarenga 15 gatatu ni Christian nk'ibisanzwe ishimwe umutima wa defense ni buregeya Prince burana hakinesha y'inusu nuko Krema adahari Kremahari habanza monde Kremani mo habanza mo Krema nande wa defense ribeza no muri iki gihugu na Krema yari mu moko yaje gura n'ikibazo cy'uburwayi ariko Yunus na Prince nabonye bakinana neza noneho imbere yabo ukasere uragiye injini yabura ntago mwemera injini atade urwanga ntago mwemera ejo yatakaje umupira nuko Prince rwose yahise ahagoka naho ubundi ujya uno mu tipe wa gaditwi yawufata byari ibindi hari kuba ari aho umuzamu nuko Prince yahise ahagoboka nyine ntiyagatabara ariko uriya pica ugemba mbona yakwegera inyuma noneho ruboneka agakina nk'umumediateri kabari ukina ku 8 icumi n'ubundi nuno mutipe wo muri Sudani Sheheradin Ashraf Shaibob Ali Abdurahman yitwa Sheheradin Ashraf Shaibob Ali Abdurahman akabari ukina icumi wing uriya agiye barafinda wanjye rwose nubwo apamo yatsinze ariko barafinda n'uwa mbere agomba kubibanzamo byanga bikunda no mu ivubi na koci yamugenderagaho kandi n'abanyarwanda twabaga ariwe dutekereza uriya barafinda 11 gemba mbona yaritera noneho karindwi baka akajyaho baka kuko wabonye ko no ku mukino w'ejo baka yarabanje ajyamo APR barimo nari nabivuze kuko APR uyu nguyu Regan yaravuze ngo bakuramo umukinnyi wo hagati ndavuga ati nubwo engineer ari kugerageza ntabwo bakuramo umukinnyi wo hagati kuko n'ubundi iriya kipe ya gaditwe yari iri kurusha APR akenshi wasangaga bari gukinira mu kibuga cya APR no muri bogisi yayo kandi bo bashakaga bogisi bakayirusha kandi imbere abakinnyi bayo bahari bose na no hagati buzuye ariko wabonye ko aho bakagiriyemo ikipe yahise itangira gukurura
none ha peri itangira gusunikiriza itangira kugera basi no mu kibuga cyagaditka noneho bashyizemo barafinda umukino noneho wahisuba apere ahisuba nk'indege koko barafinda abonye ku mupira wa mbere yafashe yawucomekeye ruboneka noneho nuko ruboneka atihusura mupira ari kufata uno mutipe agaditka araho mutanga none barafinda bwa kabiri yafashe umupira ariruka barabibonye nuko byagezeho ngira ngo havuyemo na kora noneho umupira wa kabiri yafashe barambarenga ejo naramwemeye cyane serumogo nakomeza ukuntu ameze bizarangira bizarangira barenga aramurushije yarasubiranye umwanya we kabisa na kipe y'igihugu Victor Mbaumo mubona gute ramwataka ni danje ramwataka rwose ego ntago umuntu yamuzize imbaraga ze z'umubiri ariko ashobora kwihambira ku muntu wiwe wategereza umupira wamuhaye we ntago yegera abadefenseri ngo abashyireho n'igitutu wapi nta pressure ashyiraho uwo wabonye ko kubera byaragaragaye uko usanzwe utanamuzi cyangwa utumva banamuvuga ushobora guhita umumenya wabonye ko aho aperi yari itangiye kudefanda kandi bizi neza ko ninganya ubusa ku busi iri bunasezererwe wabonye ko aho yatangiye kwegerera inyuma yahise ananirwa yahise ananirwa noneho ubona ataraba afite ijana ku ijana yewe wapi pe kuko hari nk'imipira yashoboraga kwambura abadefenseri ugasanga yihagarariye wagira ngo ari mu misa wari muri ndakuramutsa mariya ariko rwose aperi ishaka nomero icyenda ushaka indi nomero icyenda cyane arakenewe ushaka n'umukaseri ushaka n'umukaseri ya reka ngo umwanya none usuhuze inshuti zawe zo muri karitsiye murakoze ndasuhuza ababyeyi banjye ndasuhuza umugabo witwa Mutangana n'umugabo witwa Nzira Nziza ndasuhuza abana tuvukana ndetse n'abana b'inshuti yanjye twirirwanaga aho twabaga turi gukinira akarere abitwa Amasengesho ba Kebe n'abandi benshi ba Korode ndasuhuza muzehe wanjye ubyara papa na mama sogokuru wa yes ndasuhuza n'abandi bantu bose ba marume ba data wacu bose ndabasuhuza ndetse n'abandi bantu bose b'inshuti zanjye Imana ibahe umugisha hanyuma rero impano urayifite sibyo kandi ibintu urabinabikunda cyane urabikunda ubwo igisigaye ni ukumenya ko uzajya ubikurikirana cyane cyane ariko nyuma yo kubanza gushyira imbaraga mu masomo sibyo ko ntabwo waba umunyamakuru utarize ngo ubone diplome zo ku rwego rwo hejuru sibyo ubwo ibindi reka dukomeze dushakishe uburyo rya shuri ryawe utagiyemo kubera ubushobozi aba ari ryo uzajya kwigamo sibyo wakoze cyane yari umutumirwa wa Radio Rwanda uyu mwana w'inshuti yacu witwa Gilbert ariko n'ubundi turacyari kumwe ariko reka tube dusoreza ahangaha tubanza twumve umutoza Froge yatangaje itangazamakuru nyuma y'umukino dusoza kuri iyi ngingo tujya muri Fayasa.